Hello guys, nkuko bisanzwe ni Izere Niki. Muri aka kanya rero murabizi show yacu ukuntu iba iteye. Muri aka kanya hagiye kuza umuntu. Biri surprise, ntabwo abizi, ntaki ewani agiye kuza hano muterete koko. Haraza gushya mu kanya. Ndakeka noneho ubu ngubu twatumira umutumirwa wacu waje uyu munsi akinjira mu kiganiro tugafatiraho. Hey. Bite se? Hakurya usuhuza n'abantu. Bite? Ni sawa. Umeze neza? Meze bon. Wambaye neza? Merci. Byiza cyane. None se, Ni sawa. mwese ko mbona ufite amagambo makeya? Ko ufite amagambo make cyane. Ntabwo uvuga iki umutipe mwiza nkawe? Nyine birantunguye. How? Bigutunguye gute? Nari nzi ko nje kureba umujama. None ninjye wasanze. Numva rero ko njye ndumva nta kibazo maze. Ndumva ari byiza cyane, nsanze uri umusore mwiza iki sha ni ukuri ndishimye cyane ahubwo kuba nkubonye. Witwa nde se? Ni gavanati. Gavana. Nanjye ni Niki. Yasha. Kusha uritonze. Umva nyine. Si ubwo mbikubwiye nonaha ntiwagira n'ubusazi. Ushaka kumbwira iki se? Sha nshaka kukubwira ko nkikubona winjira nagukunze byatari umuhungu mwiza wambaye neza sinzi ukuntu nabikubwira. Uzi ko wahise unsaza neza neza. Aka kanya cyangwa ni bya bindi. Huye ntabwo ari bya bindi, none se ni ibintu bisanzwe se ko umukobwa yaza akagutereta akakubwira ngo ndagukunda n'ibiki? Eh? Ni Njye nta mpamvu. nagukunze. Impamvu bintunguye ni uko nyine bitamenyerewe. Ntabwo bimenyerewe ko umukobwa burya. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umukobwa ukubwiye ngo aragukunda aba agukunda koko aba yagukunze ntabwo. Ndakeka nawe uri kubyumva. Kandi biragoye kwihangana kuba wagumana ikintu mu mutima. Birumvikana. Ariko se nawe ni gutyo gusa. Gute se? Nyine umuntu abona umuntu. Njyewe ndakubonye numva sinzi ukuntu mpindutse mu mubiri wanjye. Numvise nyine ntunguwe no kubona umusore mwiza usa nawe birantunguye cyane. Nyine sinzi ukuntu uhise unkurura nyine tu mpise nkwiyumvamo cyane sinzi impamvu. Ntabwo se urabyumva gute? Cyane byiza yego. Ariko Ariko iki ariko ufite ikihe kibazo? Ufite girlfriend? Ufite umukobwa mukundana? Hari. Mwese nanjye ko nagukunze. Please. Si urumva byihanganira nyine kuba. Umva njye nta kintu ntakora pe. Ni ukuri kandi nagukunze ubyumve. Urabona utankunda njyewe? Urabona utankunda? Oya, nawe uko nkubona nta rwose nta kintu utwaye. Yego. Wow. Ndishimye cyane maze urankunze tujye gukundana? Nizere ko ariko utabivugiye hano ngo uhite ugenda ngo birangire. Sibyo? Tugiye Erega buriya gukundana. uko ubimbwiye buriya n'ejo uzabibwira undi. No, how? Gute se? Nta ninde se nzabibwira ntawe? Nta boyfriend ufite, nta fiance urabona intoki zanjye ngizi. Ndi single. Nari nkiri gushakisha ariko nyine ndakubonye ngize amahirwe mbona umusore usa nawe. Urabyumva ute? Cyane nyine ntabwo umuntu wamubwira ikintu ako kanya nyine ngo ahite abasha kucyakira. Oya mbabarira ariko kungora rwose. Mwese uragira uzi ukuntu ndi kwiyumva ariko. Mbabarira pe. Biratunguranye pe ntabwo ku buryo nabyakiramo nyine. Biba bisaba nyine no kubanza gutuza ukamenya n'umuntu erega. Mwese urashaka kumenya iki se nyine uzagenda ubimenya gake gake. Umuntu ukora iki, utuye hehe? Ariko se Gukunda umuntu ni ukubanza kumenya ibyo byose. Nese nunkunda nibyo uzaba unkurikiyeho? Ufite iki gusa? Hari ibintu by'ibanze nyine abantu baba bagomba guheraho, ukavuga ati: "Ndahera mfite uburyo ndi butangiremo, wenda ninjira muri iki kintu gutya." Oya nyine, wowe twakundana, sibyo? Noneho ukazagenda umenya ibindi gake gake, sibyo? Gukundana n'umuntu ugasanga mumaranye igihe ntuzi ngo akora iki, ntuzi Oya, ngo igihe kingana gute se? Ntuzi ngo atunze Wowe banza iki. unyemerere ngo tugiye mu rukundo, sibyo? Ibindi byose ndabikubwira nyuma, sibyo? Nanjye biba bintunguye, ariko biba ntunguye rwose. Bigutunga neza. Urabona ngewe ntari umukobwa mwiza? Hmm? Oya, uri mwiza ariko Nyine reka kungora, ni ukuri ntabwo ukunze pe, ntabwo ushobora kubyumva, please. Sure. Yeah. Ntabwo ukunze cyane. Ni byiza. Come on, uri kugira buri kintu ese ni byiza se? Unsubije iki? Ni ukubera icyo uri kungora cyane? Ese kuba wankunze, urumva ni byiza kuba wankunze, Ariko nyine ntibihagije. Ni iki kindi ushaka? Icyo ushaka cyose nagikora. Reka nyine hano nari ndi kwerekeza, ntabwo nta kintu ko kuhavugaho. Nyine hehe? Nsobanukirwe ngo uri muntu ki, ufite iki? Ndabikubwira nyuma, ariko si Utunze iki, menye ngo, Ndabikubwira gusa urareba ukabona, Nawe ntiwabyibwira. Mfite buri kimwe, mfite amafaranga yanjye, mfite inzu yanjye, mfite imodoka yanjye. Ndumva wibashije rwose, Ubu ngubu noneho twabijyamo. Ndumva rwose. Nyegera nawe. Ibyo bintu mbwiye ni ukuri, numva Nyine binshimishije, Nyegera ariko. None se niba bigushimishije, ubu twanzuye gute? Twanzuye gute? Tujye gukundana? Yego. Buriya ku munsi wa mbere ntabwo ikintu kita kiza gutya, reka kita kiza gutya. Please, ariko nyine wankunze, sibyo? Si wankunze? Rwose numvishe biri kugenda biza ku kanya, ariko ndumva rwose. Ariko si njye ndibaza ikintu wandebye ukakibura cyanshanze kugira ngo umbwire ngo ntabwo biraza ako kanya, Erega Uzi ko atari abahungu bose babona ayo mahirwe yo kuba babwirwa ko bakunda? Urabizi ko akenshi ari mwe mutubwira ngo muradukunda iki, si ubizi? Ariko njyewe ndakubonye, ntabwo nabyihanganira pe. Cyane ukuri. Cyane si ubwo aho kwifata ugasanga ukunze umusore nta njye rero nta kintu na kimwe mfite. I don't care. Nta kintu mfite Nta na kimwe kintu rwose. Nta kintu. Ndetse hari icyo nagusabye? Njye mfite ibyanjye. Naho kuba ndakodesha, urumva rero. It's okay, it's okay, nta kibazo, nta kibazo Kugira ngo pe. dukundane njye nawe, Nta kibazo, babe. undusha ubushobozi iki, niho uzajya unsuzugura ugira None se gute? wowe ko twakundana kandi mbukurusha, ubundusha, sorry, ko twakundana Mbukurusha. ubundusha kandi tugakundana cyane, kuki se njyewe tutakundana? Kuki mwumva ko mwebwe, wowe se kuki wumva ko nta kintu ntabwo nyine tutakundana kubera ko njyewe nkurusha ibyo mfite? Nyine urabona iyo ufite umuntu mukundana kurusha ubushobozi, cyane cyane noneho w'umukobwa, usanga nyine nta jambo uba ufite. Rega nta jambo uba ufite, abagusuzugura, aba yumva ko nta kintu na kimwe. Babe, ibyo mfite tuzabisangira. Wowe nyemerera urukundo, sibyo? Erega ni uko umuntu nyine umuntu arubemera, byagera hagati nyine Don't ugatangira worry, kujya umbwira ngo ntugire nta ikibazo, ntabwo ariko kintu, twese duteye. naragufashije, nagize gute. Oya, ntabwo ariko twese duteye. Wowe shira umutima hamwe, wumve ko wakunzwe n'umuntu nkanjye, sibyo? Nzaguha urukundo, uzanyurwa pe, sibyo? Please, unyemerera. Noneho ndumva okay, niba atari uguteye nka ba bandi nyine bumva ko umuntu ntacyo avuze. imbere yabo kuko bafite ubushobozi. Ndumva rwose, ndumva twabigerageza. Urakoze cyane, ndishimye. Numva twabigerageza pe, ariko biriya nkubwiye nyine. Oya, biriya nta kibazo, ugira ikibazo. Ya, mwabibonye rero guys, ikiganiro cyacu tugisoreje ahangaha, ariko tubashishikariza gukora subscribe, like, comment and share mu nshuti zanyu zose kugira ngo bajye babona ibiganiro ducisha ku Isi ya None TV. Murakoze cyane, yari Izere Niki, ciao.